nk'iyo bumvise abantu barahari kandi bamwe ariko mu banyarwanda ni bake bikuririzwa n'abandi kuvuga ngo umuntu arategura we imigambi ye guhungabanya umutekano w'u Rwanda ni ugutera u Rwanda akarushwanyaguza icyo tutazi ni ikizi aho ho gushwanyagurika twarahageze turahazi ahubwo bizaba kubatekereza kugira gutyo ibyo byaravuzwe hanyuma hari abaje kumbwira ngo ariko buriya ngo ntubyiteho ngo buriya ngo ni ukugira ngo iki gukoresha kugirira nabi u Rwanda kugira ngo ibintu bikugendere neza wowe nawe rero niba mutari mutuzi twe ntabwo tuzategura kugira nabi umuntu uwo ari we wese ariko ntushobora no kuza kunyigisha ngo uriya wavugaga biriya ntabwo ari byo yavugaga we ntabwo ari wowe yavugaga kuri njye rero ngomba kwitegura kugeza igihe nzabonera ibimenyetso ko atari byo yavugaga ikindi narababwiye ngo erega mumenye kuri twebwe ntacyo tutabonye nta gishobora kutubaho kiri hanyuma y'icyatubayeho ubwo rero ushaka kudukiriraho cyangwa kudukoresha kugira ngo agere ku ibyo biramureba ndetse rimwe na rimwe abantu benshi bagashyigikirwa n'uko ngo bo ubundi nawe yakubyemera ibyo bambwira nawe yakubyemera kuza kumbwira ngo buriya arabeshya nta kizaba nawe yakubyemera niba twari mu isi iyo si yahozeho kera ubundi ibintu byajyaga kuba bibi isi igahaguruka kamagana umuntu ugira nabi isigaho ntibibi ubwo nyine ni ukuvuga ko icyo gihe u Rwanda rwavuga ngo isi izadutabara cyangwa izabyumva izahagarika ushaka kugira nabi ariko muri 1994 ntabwo byabaye nta bahagurutse ngo bavuge ngo ibi byo kuba mu isi turimo ubu ngubu uyu munsi ntawe ufite icyo akugomba ndetse baravuga ngo uyu nguyu ariko turamushakaho iki afite iki yaduha the world of today kamivuge mu English the world of today we are used to being told that people have interest. It's no longer facts. It's no longer evidence. It's no longer whether it is right
or wrong, it is interest. So if somebody has interest in the one threatening me, more interest in that than me, then you know you are on your own. So Rwanda has been on its own. We have tested it, we know it. So we're not scared, not threatened by the possibility that at one time we will be on our own again. So we should always be prepared. And we are used to working on the worst case scenario, where at any other time we might be on our own. And when we are left to be on our own, we will own up and we will survive even better than last time. Birenze n'iby'ubushize. Reka no kubashyira muri politike nyinshi, ariko nagira ngo nabyo nk'uko dusanzwe duhurira kuri byinshi nabyo mbibasangize.